sha buri afane ndamukunda mbambona umwana mwiza koko se ikomana yawe sha umwana mwiza ubona kunari bogare cyakora cyo bigaragara nkaho yitonda cyari tunda ubona dukoresha imyitozo neza ewane kabisa ngewe narashize pe kuzabimubwira sinzahantu nzabihera sama ariko rero buriya ugomba kwitondera afande ngewe ko mubona mbambona atari shashi rero buriya byo kuba atitonda ntabwo ngiye nabigenderaho kuko ndamukunda yaba yitonda atitonda ntabwo nindeba ahubwo ikintu ngiye gukora ni iki ngiye gushaka ukuntu nakwiba kariya akabokisi karimo amadorari kugira ngo noneho mwiyegereze neza kubwoba buvutse nimara kugatwara bazagashakisha igere kwa de boss akabure ngo ngiye kugira ngo mwiyegereze neza agire icyizere noneho ngaruka inyuma nkamuhereza njyewe rero buriya nakugira inama yo kwitonda kubera ko kariya kanura mu kugatwaye ndumva bitazagenda neza umva ubwo ceceka ahubwo tugende mite nkafata vuba vuba atazagira ukananga saho reka tugende kujumba neza ndimo ka kwa twindi binde tu duhangana na disco bimeze yes sir na gusinza na kujya yes sir tukomeza tujine Yes, sir. But I have the boss. Tuje muri pose. Muvuye. Tuvuye ku burinzi. Musigiye abandi. Sigira abandi. Okay. Ngamwe tukomeze mutambuke. Rero. Mutinde. Tukomeze nawe. Tindi batayisha kuzadutera amakunda yafite siko bimeze yesa bizadunyaga amadorari kuko natunyaga tuzishuza inzayi zatukiranga zihanga nizatwikira ngo tuzavuga ko tugiye kugusha kugira twahajya cyangwa tugiye kugusha nyine kundi cyo siko bimeze yesa
Fire!